Ya okay akanika kanya nanone twongera kugaruka tugenda tubanyuriza mu bintu byinshi cyane amakuru yagiye atandukanye y'abahanzi none uyu munsi none bikurikirane TV yabazane umuhanzi wakataraboneka rwose ibintu arimo kutubwira rwose ni bisanzwe reka namwe mu byumvira undi se bakwita ndubundi busanzwe cyo banyita the pit boys nyine ryo nizina nkoresha kuri Instagram my music isanje kuri YouTube hose the beat boys none se muri rusange uririmba iyihe njyana uririmba R&B hip hop bimeze bite tubwire muri rusange nge ndirimba hip hop urumva ahago ngiyewe sibyo n'ubutumwa ngembe ewa muzana mwite mu nabugeza no kubahanze mani bahangayike tu kuba niziye mu muziki urumva bahangayika aho gubano basaza bose baririmba hip hop gahunda n'ukuza dukubura n'ukubakura mu kibuga hara bakavamo tugakora mani ahubwo ubutumwa nibabona bahite bibwiriza nyine tubave mu kibuga na bintu byinshi none se muri make amagambo make ya ni iki ufite abanyarwanda kije gukuraho icy'abahanzi bari basanzwe bari bafite ni byinshi cyane urumva bano bahanzi ba kera nyine ntago bakoraga umuziki sibyo ngo renge nyine tungure igihugu urumva mana nge mfite namakora barenze tu kora barenze mbese East Africa nyine muri East Africa nge mfitemo korabo buri gihugu urumva nyine ahubwo abantu batipe bonago bigeze babwira international nge ngiye kugira international muziki wo mu Rwanda ahubwo icyiza nibibwirize nta bintu byinshi none rero kugira ngo abanyarwanda muri rusange bakwizere gerageza use nkubashoneshaho gatoya akantu gato cyane kugira nyine babone kubize none tumenye naho tumenya tuvuga ati Uyungu aje gukuzaho abahanzi basanzwe bahari mu Rwanda. Show. Nagiye mu mugi. Ndimo nigendera mu muhanda. Ndazamuka mpamuye n'umuntu. Abamfashe mu mufuka ndamubwira ngo urukushaka iki. Abarambwiye ngashaka amafaranga. Iyo ni hip hop ni R&B niki? Ni hip hop man. Komeza na kibazo. Abamfashe mu mufuka. Ndamubwira ati urukunshaka iki. Abarambwiye ngo ntutaye amafaranga ngo ndakwice ndamubwira na kintu nifiti abarambwiye ngo nubundi nagucika ndamubwira urankorera iki arambwira ngo ndagukura amenyo mani bahangayike ndabica ndabica gihe mani arese ubundi kandi ngo ni beat boys subiramo twumve beat boys man anesi the beat boys muri make iyo nge njyancanze ni hip hop na nziko hip hop batarimba gutyo iyo njyana yawe yitwa gute bahita hip hop pande Hip hop pande. Ah niyo baririmba gutyo. Hip hop pande. Ni mbese niyo abantu batazi abandi bahanze. Nibwo bwa mbere mu Rwanda nyine bagiye no kuyumva urumva. Nge none kugira unabyemere naka kanya nahita none gukora indirimbo. Na kibazo twagiye ibintu by'abanyarwanda baba bashaka twagiye. Kugira ngo umve ko hip hop pande iri hejuru ya hip hop nyine tu urumva. Ndi kumwe n'umunyamakuru turimo gukora ikiganiro. Yambaye neza n'umustari asupporting abantu nanjye zan supporting ninzamuka ngere hejuru nindangiza nzatwike bahungu bahangayike mane bahangayike cyabantu uyu muziki urazamuka ushira ku yindi level man ushira ku yindi hanyuma se abantu muri rusange abanyarwanda ibihangano bya bazabikure he okay murakoze ikintu nsaba nyine tu bagiye kuri YouTube arumva cyo kuri andikemo nyine tubikurikirane TV urumva ni ibintu byanjye nyine mbishira indirimbo bisi nyine n'ibindi bintu mba nakoze kugira ngo abanyarwanda bishime bajye kuri bikurikirane TV basachinge barebemo bakore sub na comment n'iki na share nyinshi cyane respect kabisa urakoze cyane ngaho dureze aga freestyle kanyuma maze twigendere none nange ngutwikire yo narindi mu kiganiro ikiganiro kirarangiye ngiye guhita nisokera ngere home ningera home ndaryama nindangiza kuryama mu gitondo mbyuke nicarire ku muhanda nganire n'abahungu banje murakoze cyane yarakoze ngwi ari the beat boys ko mu bisanzwe nibikurikirane TV jya kuri tubicano no kuri bihangano byacu thank you for so much